Kunyitambika habaye iki? Ugiye gukora iki muri iki gipangu? Ushinzwe kugenzura ava mu muhanda binjira muri iki gipangu. Kandi ari mu rugo nyine. Niba ari iwanyu se, ushinzwe kugenzura abantu bose bahinjiye Ugomba n'abasohotse. kubagenzura kuko ari mu rugo. Unesha umwanya. Mva nyine mukobwa. Unambaza iki? Umukobwa ni siko ndi nyoko, ujye ubyita umukobwa muvukana. None se uragira ngo njye nkwita mu ki? Ntabwo izina ryanjye urizi. None se nkwita izina? Ujye uvuga sister, uvuge izina ryanjye, nibikunanira uzibe. None se sister, nyine uje kureba iki mw'iki gipangu? Asibyo nje kurabira kureba wowe. Bitandeba se kandi unsanze mu rugo? Niba ari iwanyu sibyo birandeba, niyo haba iwawe ntabwo ibyo nje gukora bikureba. Ngaha genda ubirebe, niba ufite ibyo uje kurebamo hano, genda ubirebe. Ese umuntu nje kureba ko numva ntawe uhari cyangwa yasinziriye? Ariko ntabwo yaba yasinziriye ngo nkomange gutya areke kunyumva. Ubu se ndabyihanganira? Arambwiye ngo musange hano dukore imiti, none ndamubuze. Ubu se ndabigenza gute? Ubu si indwara neje ndayikizwa na mana ki? Sinabyihanganira. Nasohoka aze dukore imiti, niwe wanyemereye. Si chérie, ni wowe uri kuza wenda kunturamo urugi ukomanga nk'abantu batagira ikinyabupfura? Nese igihe nakomangiye uryama usinzira nk'ingurube, usinzira nk'iki? Chérie, geza aho. Uzi ko nakomanze nk'isaha yose? Ngaho ibyo bireke basi, manzi usohoke. Ewe. Umeze ute se? Meze neza. Meze neza ariko? Meze neza cyane. Ese ko wagira ngo urarara? Ntabwo ndarara, ndataha, ariko nyine nagutegereje. Reba igihe naziye, ubushyuhe bwanyiciye hano hanze. Si ubwo nkawe wamfashe ikijiji? Kandi ndi kumva hano hanze hari akayaga. Wowe. Ubushyuhe ndi kuvuga se urabuzi? Ubushyuhe? Ubushyuhe nyine. Ntabwo ngiye ndi kuvuga. Apana ubwo ngubwo, ubushyuhe bwanyiciye hano hanze. Njye nari nzi ko nje kukureba tugiye gukora. Kandi ese ntabwo ubona ko mfite vandarateri hano hejuru? Naje kukureba ngo dukore. Ese ko nari ndyamye, ubwo uragera ngo njye kuzana isuka se? Ntago ari ukuzana isuka ndi kukubwira, gukora ibindi. Na chérie, windwaza umutwe. Gukora ntabwo ubizi? Ese wajya uvuga Ikinyarwanda nkacyumva ko nanjye? Gukora ntabwo ubizi? Okay, nari bitugenda. Ari wanyu. Ariko uyu musenzi ubu uri kurya umwana njye akanyibagirwa. Ariko ushagara fure wanyibutse wa kintu ngo njye wumva ndaguma guhera hanze bigashoboka. Garafure we, garafure. Ese shobora uri wenda kuntu urugi? Musimana, njye ntabwo mwanyirukankira. Waretse kumvangira amana. Musimana, garafure, ntabwo njye mwagira ukuntu mungenza nyine. None se nta kuntu waba witonze ukaba ugumye hanze nyine nkamanza nkagira ibyo nikora? Aya nawe garafure, ndumva njye rwose kwihangana byanze bro. Mbese na Akambwira nshaka ukuntu bigenza cyangwa ugenda inyuma y'igipangu, ntabwo nshaka kongera kumva urusaku rwawe. Garafure, wumva ibintu uri kunkorera. Ese ushaka iki? Ubwo nta kuntu wanekerezaho bro, ubu njye nta kuntu Mwana, urimo wanekerezaho. uranisha umwanya mwana, genda genda utongera kunsukuza.